Amiboy, ngwino mwerekane tujyane. Boss, ibi byombo se? Bisigiye Nyakisa byose. Ngo? Amiboy, ibyo byombo yari ari koza, asigara byoza, kuko Amiboy yari ahantu tugiye kujyana. Oh my God. Ese boss, ntiyabanza akabyoza ubundi mukajyana nyuma? Kuko boss, nakubeshye nuko nanze kubikubwira, ariko rwose buriya ndwaye akaboko. Ndakwirukanye rero. Kubera iki se, boss? None niba urwaye akaboko, akazi kanjye gasaba gukoresha amaboko, urumva ukigashoboye? Nibyo mba nkubwira, boss, ni rwa rukundo rw'akazi rutuma ngakora nubwo naba mfite ikibazo. Ariko ibyombo byo nawe urumva ko haba hagiyemo n'ibintu by'amazi, biba bigiye guhumira ku murari. Nyacyo sindi kugusaba, ibintu ni bibiri: urakora akazi uhemberwa cyangwa agahabwa undi. Nanjye ibintu ni bibi. Gariboy, urabanza woze ibyombo cyangwa ubireke mbikore akaboko gacike, boss abiri? Gacika kajya, ariko koza ibyombo biragaca. Bita agace, ariko ibyombo bingana gutya, urabona uretse akaboko n'umutwe utava uri kubyoza? Kubimbwira ariko ninjye boss, singuri. Boss ugira ngo hari ikibazo dufitanye, si uko ari wowe uri kumushyiramo iyi politiki. Ibihe bipolitiki? Ariko njye wigeze ubona mvugana nawe? Ariko uzi ko nimenyereje abakozi, nsigaye mvuga ibintu ukabitekerezaho kabiri, ariko sha wowe uri mu bagenda. Boss, njye uri kubitekerezaho kabiri. Nyagusa yamaze kubyemera, ariko akaboko kanga. Kanga hari rata. Boss, iyi ni imitwe kugira ngo agusuzume, utaraza yayoza nikoresha ubupompaje. None ngo koza igikombe biramunaniye. Ndakazi kaba gafite amanyanga menshi ka Nyakisa, oza ibyo woza se. Boss, ngaho basi reka Ramiboy asigara byoza, wari igihe tujyana. Aba ariwe mujyana, ari kuza nshakira iki? Egora, ubu mbwira Amiboy ngo tujyane nakubona. Ko atari we yabwiye? Nuko ziriya nkwi z'ikiliziya Amiboy yagiye kwasa wowe utazishobora. Ngiye kwasa? Yego, iriya kiliziya iri haruguru yamaye ikiraka cyo kwasa inkwi z'ibiti 80 by'inturusu nini. Mbega mu bakozi banjye bose nsanga n'abandi babishobora atari wowe. Oh my God. None reba Nyakisa, wowe ubaraga bw'amafuti, ngashaka gukora akazi nk'ako, urabona yagashobora? Yagashobora, ahubwo ngeka nkomeze noza ibyombo wagenda. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Gusa ahubwo nta tundi dusigaye mu nzu, ubona two nyumizeho se?